muture dutandukanye tw'intara majyaruguru abahinzi bari gusarura ibishyimbo n'indi myaka. Ku bishyimbo bari kubihurira mu mirima, bavuga ko ugereranyije no mu bindi bice by'igihugu bo babonye umusaruro uhagije, kuko imvura yaraguye ku buryo buhagije nubwo hari aho yabonetse bitinze ndetse ikagwa ari nyinshi. Twapfaga guhinga ariko kubera ko ubu ngubu bagiye badukorera indinganire, umuntu arahinga agasarura. Ubundi gusoromesha ibitonore ntago aba ari byiza, ariko rero iyo usaruye nka gucya usagurira n'isoko n'ibisigaye nawe ukarya, noneho wa byose niko wagurisha. Indebe n'ango umuntu arahantu heza cyane hera, kuba ko nagiye mu mutaranya heye ibishimo twa ibishimo rasare nka usanze mu byukuri umutara umutarusanga bahinga kirimo kinye kivuye kingana n'inye cyagishanga ugasaba umuntu aho kuye ngo mufuka umwe ibishimbo kandi yaravunitse niki nanga urabona ko ari ugushingira gusa. Umusaruro twabonye ni mwiza pe, kuko imvura yaraguye n'akazuba kanyuramo bigenda bicamo neza. Hano tutarayiga kuhafumbira twasaruragamo ibiro nka senkani byonyine, ariko ubu kuba twarahafumbiye nyine twakuyemo ibishyimbo byinshi, twakuyemo nk'ibiro 150. Guhinga mu materasi y'indinganire no gukoresha ifumbire biri mu byatumye babona umusaruro. Cyakora hari bamwe mu bawugurishije ukiri mu mirima ibyo bita kotsa imyaka bashaka kugira ngo bikenure. Hari uburyo duhingamo tugahinga ibishyimbo bitandukanye, ibyo bita injyamane. None twabonye n'amasoko bifite iyo bisarutse tugahitamo ngo reka twokeje tuyego, nimba naguje mituweli mbone ko nishura umuntu. We yarebaga umusaruro uva mu murima weye, yamara kuva mu murima yamara kuba umusaruro uva mu murima akabona ubitanga bakabisoroma bagahita babijyana, kuko buzuzaga umufuka ubwo ngubwo rero niwe yahitaga yabaga yakubye umusaruro uva mu murima we agasigarana amafaranga yo bamuhaye. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze muri iyi ntara y'Amajyaruguru buvuga ko nubwo habonetse umusaruro hakenewe uburyo bwo kuwubungabunga no kufata neza, abahinzi bakitabira ibikorwa byo kwizigamira mu rwego rwo kwirinda ko bazarya bakibagirwa ejo hazaza. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Uwera Parfaite yemeza ko bari gufasha abaturage kugira ngo bite kuri gahunda zo gufata neza umusaruro no kuwuhunika. Bareke kuwucuruza ukiri mubisi uzabahe inyungu mu minsi iri imbere. Rero mu karere ka Gicumbi hari ubwanikiro bugera kuri 14 bwagiye bushyirwaho mu mirenge itandukanye, hanyuma ibijyanye n'ibigega navugaga ari byo buhunikiro bikaba bigera ku bigega 10 nabyo, akaba n'ibindi bigega turimo birimo bisozwa kubakwa birimo gukorwa n'umushinga wa Green Gicumbi. Nubwo bimwe mu bice bitandukanye by'igihugu cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba byibasiwe n'izuba ryinshi ryatumye abaturage batabona umusaruro bari biteze, intara y'Amajyaruguru nk'ikigega cy'igihugu ku bijyanye n'ibiribwa bo babonye imvura ku gihe ndetse babona n'umusaruro bari biteze. Ubuyobozi bw'intara bukangurira abaturage kutotsa umusaruro wabo, dore ko hari ibikorwa remezo bubakiwe kugira ngo bahunike umusaruro ndetse bazabahuze n'amasoko abacuruzi banini bagure uwo musaruro wabo badahombye nk'uko hamwe na hamwe bagenda babikora. Mu ngamba tunafite navuga yuko ni ukubahuza n'abacuruzi banini batandukanye akarere kacu ubu ngubu, navuga ngo mu migenderanire n'utundi turere yaba Nyagatare yaba Musanze na Rubavu n'ahandi, ibikorwa remezo byacu birimo kugenda bitera imbere. Rero nkavuga ngo hazabaho kubahuza n'abo bacuruzi banini nanone, ariko abaturage turabasaba ngo abagire icyo kintu cyo kumva ko bagomba guhinga kinyamwuga. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kigaragaza ko bakiri mu gikorwa cyo gukusanya imibare y'umusaruro wabonetse muri iki gihembwe cy'ihinga cya 2022A, kuko hari abakiri gusarura. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, mu ntara y'Amajyaruguru.